ndibuka ko hari umwana bigeze kogoshesha icyuma nabwo bagiye gutira mu gikoni icyuma abantu baza kwishima bati buriya ubwo musenyeri aje akabazanye n'abandi bayobozi buriya tugize amahirwe musenyeri yaraje aravuga ngo mutwandurize inzu ntago mubeshyera iryo jambo yararivuze baratambuka bari bari ku murongo baramanuka bazerera mu mpunzi Musenyeri wa diyoseze ya Kabgayi imba ngo yaritwaga Nsengiyumva aratambuka impunzi zirasakuza ziti dutabare dutabara ati ntimunyandurize inzu gusa barigendera baragenda jenoside yarashyize tugeraho maze kutugeraho tubona abantu twari tunaturanye tubona baraje aho twari dutuye tubona barahasenye kandi duhari umukecuru aratubwira ati iri shyamba si ryeru ariko ubwo abantu bari kumanuka bari kutubwira bati i Kigali byakomeye ni uhafite umwana amenye ko atazagaruka ubwo twari tumaze kumenya ko umuvandimwe wacu wari utuye aho ngaho i Kigali bamwishe n'abandi bose babishe umuvandimwe yitwaga nde yitwaga Niyonsaba Jean Marie Vianney abagabo bari data wacu na famiye yari ihari barabatwara bajya kubica bagiye kubica tubona nta Muraho. Turabanza kubaha umuti wo gukaraba. Turabanza kunkarabya. Kugira ngo tubone ubwirinzi bw'amatungo yacu. Haraho bihuriye na ya ndwara se. Birahura. Birahura kuko virusi yari yo yose. Yaba ari abantu bagiye bahura nayo yaba ari yo mu matungo byose byanduza inkoko. Karibu. Yego. Mbere y'uko umuntu yinjira hano abanza gukandagira muri iki kibumbiro kugira ngo ubwirinzi bukomeze hano haba harimo umuti utuma amatungo atandura nawe nimba hari ama virusi wahuye nayo ubwo abapfuye virusi ubwo ni imyanda kandagiramo imyanda yanduza yego uragumaho mbere y'uko rero winjira hano aho tugiye kuvuganira turabanza tuguhe umwambaro uyu nawo ni umwambaro w'ubwirinzi wo kwirinda kuko yawe ubahuye n'abantu benshi n'ibintu byinshi naho haba harimo ama infection umwambaro w'ibirori yego reka nzinge ndabona naho bari bazinze tuguhaye ikaze abakurikiye Enjoy Africa TV turabasuhuza tunabaha ikaze mu kiganiro inkuru mpamo mu nkuru mpamo y'uyu munsi tugiye kuganira n'umutumirwa uri hano imbere yanyu mukanya agiye gutangira twibwira tunamwakira tubahaye ikaze yego natwe tubahaye ikaze mu rugo rw'ubworozi murakoze cyane njye nitwa Gasigwa Leopolo nkaba ngiye kuganira n'uyu mubona hano imbere nk'uko bisanzwe turashimira inshuti zacu abantu baba kuri Enjoy Africa TV abakoze subscribe turabashimira kuko ni inkunga ikomeye muba mwaduhaye kugira ngo tubashe gukomeza gukora ibiganiro nk'ibi ngibi tugiye kuganira n'uyu muntu ajya gutangira twibwira murakoze nitwa Ingabire Doxia nkaba ndi umworozi w'inkoko
zitanga amagi inkoko za business yego urakoze cyane yego namwe mwatangiye korora kuva ryari kwatangiye korora ho muri 2010 ariko tuza guhomba turabireka kongera korora mbere gatoya ya covid iteye itangiye amafaranga turayarya turayamara n'igishoro turakirya turakimara n'inkoko n'amagi tuburaho tubigurisha turahomba turabihagarika urakoze covid igira ibyaha turaza kubigarukaho nitugera ku rugendo rwo kwibaka uyu muntu turo tuganira nkuko yabwiye twe Ngabire Doxia ni umwe mu barokotse jenoside yakorewe abatutsi agiye kuduha ubuhamya bwe noneho ibyo by'ubworozi turaza kubigeraho muri gahunda yo kwibaka nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi hamwe n'ibindi bijyanye no kwibuka Ngabire umeze neza murakoze umeze neza tumeze neza Ngabire jenoside yakorewe abatutsi yabaye muherere muri jenoside yakorewe abatutsi twari dutuye ahandi hantu hataraha ubwo nyuma hitwaga hehe hitwaga hahoze ari komine Mukingi segiteri Kamusenyi serire ya gakomeye hari perefegitire ya Gitarama ubwo rero jenoside itangira ntabwo twari tuzi jenoside icyo ari cyo wenda mbere y'uko tuhagera mwavukaga kwande navukaga kwanda kaza forodo waridi na nyirangeri perepetu ubwo twari umuryango w'abana barindwi n'ababyeyi banyu mukaba icyenda ubu nsigaranye mama turaza kuhagera aho ngaho yego ubwo n'ababyeyi banyu mukaba icyenda mu rugo oya hapfuye abavandimwe umubyeyi papa yari yarapfuye mbere nsigarana na mama ni ukuvuga ngo papa ntabwo yazize jenoside oya yapfuye mbere yari mu bahigwaga cyane nagira ngo rero mbabaze ubundi jenoside yakorewe abatutsi yabaye ufite imyaka ingahe jenoside yakorewe abatutsi yabaye mfite imyaka 24 yego wari inkumi yabaye duha ishusho y'uko byagenze kugira ngo tugere no jenoside itangira mbere y'uko itangira mbere y'itariki 7 hari ikimenyetso cyagaragaraga yuko jenoside ishoboka bo ikimenyetso cyagaragaragazaga ko jenoside igiye gutangira twebwe nakubwiye ko ntari nzi jenoside icyo ari cyo gusa wenda kereka mbere aho ku ishuri batubwiraga ngo dore bare ngo abatutsi mujye hariya abahutu mujye hariya nicyo cyambwiraga uwo ndi ubundi sinari mbizi jenoside rero icyagaragazaga ko igiye gutangira nuko nayibonye yatangiye nkabona abantu bari gufu Kigali barikoreye matera barikoreye utuntu twose bacaga muri uno muhanda ujya ku buhanda tukumva twe ntibinatureba tukabona abantu baragenda bavirirana barabatemaguye nyuma tuza kubona ko natwe bitureba aho watangiye kuvugisha umuturanyi ukabona ntashaka no kukuvugisha wakwirukirayo ukabona arakubwira ati genda utaduteza ibibazo ubwo ni ku baturanyi b'abahutu niko abaturage batubwiraga nyine ni ku baturanyi b'abahutu abaturage batahigwaga ubwo rero bya niwumva tuvuga cyane nimuze kugira ngo ni iyindi mpamvu uyu muvandimwe afite
ikibazo cyo kutumva neza kubera ingaruka za Jenoside yakorewe Abatutsi. Yego, nagira ngo mbasobanure abakurikiye ikiganiro n'ubuhamya. Yego, ababuzaga kwinjira mu ngo zabo ni abaturage batahigwaga. Yego. Baratubwiraga bati nimugende mutaduteze ibibazo. Yego. Ubwo rero nawe wahitwa kugenda. Mukabona abaturanye ntibashaka kubakira. Tukabona abaturanye ntibashaka kutwakira. Byageze aho rero tubona ko tutakiri kumwe n'abo baturanye. Ubwo kwa Jenoside yarashyize tugeraho. Maze kutugeraho tubona abantu twari tunaturanye. Tubona baraje. Aho twari dutuye tubona barahasenye kandi duhari. Turahungira hejuru y'iriya misozi ahantu bita Gasaruheye. Duhungirayo. Duhungiyeyo ubwo urumva ko bari barasenye nyine bahise bazana ama esansi baratwika. Tubona inka baraje barashoreye. Urumva njye n'ubwa mbere nari mbibonye. Tubona inka baraje barashoreye. Amatungo yose yari mu rugo tubona baraje barayashoreye. Umukecuru aratubwira ati iri shyamba si ryeru, ariko ubwo abantu bari kumanuka bari kutubwira bati Kigali byakomeye ni uhafite umwana amenye ko atazagaruka. Ubwo twari tumaze kumenya ko umuvandimwe wacu wari utuye aho ngaho I Kigali bamwishe n'abandi bose babishe. Umuvandimwe yitwaga nde? Yitwaga Niyonsaba Jean Marie Vianney. Yaratuye mu Gatyata. Ubwo rero twe noneho twarahunze burundu. Nta kintu umuntu asohoye, nta kintu umuntu afashe, nta mwenda, nta ki. Turahunga turagenda. Ubwo twahungiye hano ahahoze ari muri salle polyvalente ya commune Mukingi. Baratubwira ngo ngo agahenge kaje. Ngo nimuhungire mu aho ahari commune. Yego. Batubwira ngo niduhungire ahari commune Mukingi. Duhungirayo. Tumaze guhungirayo ninjoro abantu baraza barabatwara bajya kubica. Abagabo bari data wacu na famiye yari ihari barabatwara bajya kubica. Bagiye kubica tubona ntago biri bushoboke. Bamwe barasohoka barirukanka abandi baguma muri sale nuko. Ubwo twamazemo nk'iminsi nk'ibiri. Uwari perefe wa perefegitura ya Gitarama yitwaga Uwizeyimana Fidele. Nawe bari bishe muramwe bamwicanye n'abana barindwi. Nawe yari akirimo gutundisha imirambo y'abana bamushikiwe na muramu we. None baramubwira bati mu by'Imana abantu barashize n'udatabara. Fidele yazanye Uwizeyimana Fidele yazanye yazanye bisi eshatu. Abwira ati ntabwo nzi aho yazikuye Igitaramo. Badupakiramo. Ariko badupakiramo bakuyemo intebe. Kugira ngo abantu bagende bagerekeranye hejuru badupakiramo. Turagenda batujyana ahantu bitaga Ikabgayi ahantu hari mu kigo cy'ingurube. Abapadiri bororeragamo ingurube. Itondo gikabije cyane. Tugezeyo turahaba nyine ubwo gusubira iwacu babirarangiye muri make nta wongeye gutekereza iwabo. Byarangiye bite rero. Ubwo twabaye aho ngaho Ikabgayi tuba muri icyo ki tuba muri ibyo bisogororo by'ingurube. Abandi baba mu iseminari, abandi baba kuri primaire ya Kabgayi. Ariko kimwe cya kabiri cyaho twahageze turi nk'impunzi nk'ibihumbi nka 38. Kuko ubwo baturutse I Kigali, abaturutse mu ntara yose n'aba Kigali n'abaheye. Barabishe kugeza ku munota w'uko twavuye Ikabgayi hasigayemo hari nk'abantu nk'ibi nimba bari benshi bari nk'ibihumbi bine.
cyangwa bibiri kandi barabica barabarangiza. Ubwo rero tuvuye aho ngaho batubwiye yuko tugomba guhungira iyo za Bugesera na za Nyamata. Mbere yuko duhunga, mbere yuko tuva I Kabgayi tujya mu Bugesera, waduha ishusho y'imibereho y'I Kabgayi mu minsi mwahamaze. Umva nta kubyibuka byo birarenze. I Kabgayi wahabaga nta biryo, ariko tugeze I Kabgayi haje umuntu nimba ngo yari umuzungu witwaga Vienko, atugurira ibigori, atugurira n'ibishyimbo, baduha n'inkwi, bakajya badutekera ibigori. Noneho kubera ko umuntu yagiye nta n'ikintu cyo gutwaramo ikigori, umuntu yagiye nta mwenda, yagiye nta gikombe, yagiye nta sahani, yagiye nta kintu na mba afite. Byaje kurangira rero tubuze n'ikintu cyo, ubwo ibi n'ibyo bigori byabonaga abantu bakeya, kuko byagendagaho uko bwije hakaza impunzi, uko bwije hakaza impunzi, nabo uko bwije bakaza bakabica mpaka. Ndibuka ko bigeze kuzana bisi, bisi itarimo intebe, bayipakiramo abantu benshi cyane, ngo yari izanywe n'umuntu bitaga nimba ari Tigana, ngo yazanywe n'umuntu witwaga Tigana. Araza bapakira abantu bajya kubica mu ngororero, babwira ngo mu ngororero abantu bashize, none ngo I Kabgayi baracyarimo kwidegembya, bazana ba bantu bajya kubicira mu ngororero. Ariko mu kugerayo ngo bagezeyo bamwe abo hasi baturitse, baturitse bivuze ngo bari babagerekeranyije nk'abagera nta ntebe yari irimo, bari babagerekeranyije barabajyana bajya kubicira mu ngororero. Ariko aba mbere basohoragamo n'ubundi intumba abantu bapfuye bajya kubicira mu ngororero. Hari harimo bitwaga ba Kizito bo ku Mugina, bana bo kwa ba mama wacu, harimo ba Inosi, hari harimo abantu benshi. Ubwo rero I Kabgayi tuvuyeyo twaragarutse tubura aho tu ubuzima. Tube turetse kuva I Kabgayi, muri iyo minsi mwahabaga bivugwa yuko hari n'impunzi z'Abahutu bari bari mu minsi twabaga I Kabgayi, ngo hari hariyo n'impunzi z'Abahutu. Ni ukuvuga ngo habagayo umuntu umwe wari ufite misiyo witwaga Gasirikare, kari akagabo gatoya k'agakara k'amafuti, noneho yaraje ashingamo resitora y'ubugari. Ariko nyirizina ntago misiyo yari, ntago gahunda yari yo gukora resitora, ahubwo yarazaga buri mugoroba yakoraga lisite y'abantu, ukajya kubona ukabona nimugoroba baraje, interahamwe zinjiyemo bashoreye nk'abantu nka 20, ukajya kumva ukabona nimugoroba buri saa 12 babaga bagomba gushorera abantu batari munsi ya 20, buri munsi buri munsi abagabo gusa. Haje kuzamo n'abantu ngo bari baravuye ngo mu mpunzi za Nyacyonga, nabo baza kwinjira mu mpunzi, baraza nabo batwara abantu barabica. Abo ngo bari nibo Bahutu nakubwiraga njya numva bavuga. Abo rero bari Abahutu bavuye Nyacyonga, ngo bari barahungiye Nyacyonga. Haza kuzamo abandi bantu, haza kuzamo igitero cy'abasirikare. Aho I Kabgayi hari hari porutaye nk'iyi ngiyi, baraza abasirikare bahagararaho barasa mu mpunzi, bararasa abantu barabamara. Baza kurasamo umusaza wanjye nanone witwaga Marisore Gikundiro, ubwo bakubise isasu twese turaryama, rifata uwo nguwo Gikundiro ryinjira ahantu, rifata umugore wari uri konsa umwana. Ubwo nyine nawe urabyumva, byuka batoragura intumbi, ntabwo umusirikare yarekeye aho, barabyutse nanone mu gitondo baragaruka nimugoroba, bazaga nimugoroba barongera bararasa. Nuko impunzi zigenda zishira gutyo. Ariko hagati aho haje kuza umuntu bitaga, haje kuza nimba ngo ari guverinoma simbizi, haje kuza umuntu bitaga nimba ari Sindikubwabo Theodore, aza perezida wa Repubulika. Ahari haza kuza undi muntu wari musenyeri wa diyoseze ya Kabgayi, haza abantu benshi.
none impunzi zibabonye zarishimye bavuga bati wenda hari buriya kutwica birahagaze cyangwa baradukura muri kino cyondo kwitahire cyangwa se badufashe wenda bagira ikintu baduha Musenyeri urumva jyewe nari meze nk'akantu kakamayibobo cyangwa nk'umuntu w'umusazi wo mu isoko kubera inda zari zaranyishe nta suba umuntu yabaga afite ndibuka ko hari umwana bigeze kogoshesha icyuma nabwo bagiye gutira mu gikoni icyuma bakajya bafata umusatsi bakawukata inda zaramwishe muri make hari inda nta suba umuntu yagiraga Musenyeri rero aje abantu baza kwishima bati buriya ubwo Musenyeri aje akabazanye n'abandi bayobozi buriya tugize amahirwe Musenyeri yaraje aravuga ngo mutwanduriza inzu ntago mubeshyera iryo jambo yararivuze baratambuka bari ku murongo baramanuka bazerera mu mpunzi Musenyeri wa diyoseze ya Kabgayi irimba ngo yaritwa Gasenge yumva aratambuka impunzi zirasakuza ziti dutabare dutabare ati ntimunyandurize inzu gusa barigendera ntibagira ikintu batumarira tuguma aho ngaho bigeze nko mu kwa gatanu nko muri 2025 ibigori baraza barabipakira amasiteri baraza barayapakira nibyo bari baraduhaye baraza barabipakira barabijyana nawe umva uko byagenze hagati aho impunzi zirapfa kubera inzara barapfa barashira wasangaga nk'abantu bagaramye barashinze amavi kubera inzara nyine nta kindi kintu wari gukora ntabwo byaje kurangira rero hagati bari barafashe abagabo b'impunzi bajyaga bashyiramo baturutse Kigali interahamwe ziza gutera ari nijoro barabwira ati noneho mwirwaneho noneho ibintu birarangiye nibagaruka turashira mwirwaneho bafata amasiteri bari basize batapakiye barababwira bati mu kwirwanaho mufate ibiti by'amasiteri kandi mushakishe mu bagore bose n'abantu baraha mushakishemo akantu k'umweru noneho mwebwe ikimenyetso cyacu mwambara agatambaro k'umweru kugira ngo tumenyane impunzi zibikora gutyo nijoro saa moya baraza barabarimarima barabamara kandi bambaye utwo dutambaro ariko ubwo zari za mpunzi zavuye Nyacyonga za mpunzi z'abahutu zari zavuye Nyacyonga ubwo rero barabica barabamara byaje kurangira bite rero ubwo urumva ko kandi ubwo nguwo bita ntuza uwo bita gasirikare nawe si ugutanga abantu noneho neza neza bitwa abayobozi bose bashiramo abagabo bagaragara abayobozi umuntu ugaragara n'abagore noneho baraza baratwara barabajyana ubwo byari bigeze muri 2029 z'ukwezi kwa gatanu nyuma kuri 2029 no kuri 30 haza umuntu mu mpunzi arabwira ati nimwihangane yari umusirikare mwihangane inkotanyi ziri hafi kutugeraho yari umusirikare kwa Habyarimana ariko ari umututsi ni wabo babagaho ngaho muri iyo kampu twabagamo arabwira ati nimwihangane inkotanyi ziri hafi kutugeraho mwihangane mwirwaneho kandi mukomere jyewe ndagiye nanjye ngiye gukurikirana ibyo bintu umusirikare yirgendera bigeze kuri 31 hari ahantu munsi Kabgayi habaga igishanga twavomagamo amazi yo kunywa bahashyira interahamwe kugira ngo umuntu wese uza kuvoma bamwice wajya kuvoma bakakwica bigezaho neza neza abantu bicwa n'inyota iminsi ibiri kugira ngo abantu bicwe n'inyota irahagije nta gukaraba nta kugira gute nuko nguko noneho ukuntu bari baradukoreye na tuwarete nsubira inyuma byari ibintu bishekeje bafataga igiti kimwe bakakivana abantu bakakigera hariya mwese yaba umugabo yaba umugore yaba abana mugahurira kuri icyo giti kimwe
ubwo ibyo byo twarabyakiriye nta kundi twari kubigenza ubwo ninjoro tukarara twicaye twumva turi mu cyondo mu mvura hari imvura iteye ubwoba reba umuntu yagushyize mu gisogororo cy'ingurube none reba imvura igusanzemo ubwo nko kuri 30 kumva ahantu nemba ngo inkotanyi zararasiraga mu ruhengeri tukabyumva turi aho ngaho turi mu mpunzi aho ngaho ubwo inkotanyi zirakomeza zirarasa turumva bakatubwira bati abagabo bakatubwira bati izo ngizo n'imbunda z'inkotanyi bigeze kuri 20 ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa 6 mana yanjye mu gitondo nka 12 haza intera hamwe zose yaba ari z'imuhanga yaba ari z'ikabwayi yaba ari zo ku kamazuru zose uko zakabaye ziraza zivanga n'impunzi noneho kubitandukanya birananirana noneho bashakaga yuko abo basirikare b'inkotanyi bahagagera bagasanga zashize nta muntu n'umwe uhasigaye biranga bararwana noneho kujisho kujisho ubwo bamaze kwinjiramo ntabwo barabyiganaga ku buryo bari benshi cyane habura umuntu nta muntu bakuyemo uwo munsi ubwo rero inkotanyi zigeze ahantu nka hariya ku musozi noneho natwe turatangira turidegembye none twebwe ntitwari tuzi n'inkotanyi kuko baratubwiraga bazaga mu nkambi bakatubwira ngo bya bigoryi byanyu bifite imirizo n'amatwi ngo bigiye kuhagera noneho tukumva ko hatari ba bantu twari tuzi wenda inkotanyi twari tuzi ko ari abantu b'iwacu bagiye hanze noneho bakubwira bati mwebwe bya bigoryi byanyu by'amatwi n'imirizo tugategereza umuntu ufite amatwi tugaheba nko ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa 6 3:30 noneho intambara irarose bahagarara ku kasozi ka k'Ikabwayi barasa mu mpunzi bararasa ariko barasa birukanka inkotanyi zabagezeho ubwo abarasaga mu mpunzi n'interahamwe z'igitaramana n'Ikabwayi nka ku itariki ya 2 4 mu kadomo ku isaha ya 4 inkotanyi tubona zitoye umurongo kwa kundi twari uduhungu dutoya umuntu ahita avuga ati bariya nibo nkotanyi ni barebare ni utwana tw'uduhungu dutoya twambaye ibitenge mu ijosi tubona ko ari inkotanyi koko barakingura bati nimuze ntihatagire ikintu mutwara duhita ufite umwana aramuterura ufite ari cyaragiterura ndibuka ko hari abakecuru nka 3 baratubwiye batumva rero babwiye abana babo batumva rero nimugende kuko baravugaga ngo noneho inkotanyi interahamwe nazo bamwe bari hariya abandi bari hariya ukuvuga ngo inkotanyi zari ziri hariya interahamwe ziri hariya bareba nimbona nkubona kandi wari gutanga undi yari koherezamo ikintu iyo zibatanga zari koherezamo gerenade katurimbura tugashira uvuga bati nimufate utuntu twose mwirukanka ahangaha hagiye kubera umurwano ufite umwana aramuterura ufite umukecuru aramuterura abakecuru basigaramo bati bashaje cyane bari barahageze sinzi uburyo bari barahageze bati nimugende twe turapfira hano nuko inkotanyi ziragenda zizana imodoka zibashyiramo baratujyana ahantu za mu Ruhango ducumbika mu mashuri yaho tuhamara nk'icyumweru bati mu Ruhango hagiye kubera imirwano baratujyana turagenda za Rwabusoro na ku Gasoro iyo nuko ubwo mwari muri mwerekeza he twari tuhazi se ubwo se urumva we wari kujya abatuyobora twari tubabonye kandi batuyobora ukuri twebwe nta mahitamo twari dufite kuko abatuyoboraga twari tubizeye 100% umuntu wari ugukuye mu bantu interahamwe zari zifite ubuhiri n'imihini ukabona umuntu arakubwiye ati tambuka neza ugende witonze turakurinze aho yari kukujyana wari kujyaho yego byarangiye inkotanyi zibajyanye he
muroza tujyanye mu ruhango tumara icyumweru mu ruhango bati hagiye kubera imirwano tujya ahantu bita rwa busoro turahaba n'abakigali bose n'abanyanza bose rwa busoro tuba benshi bamwe bajya rwa busoro abandi bajya guma kugasora abandi baragenda bugesera na za ruhuha nuko weho wagiye he njyewe nagiye njyewe sinari nzi kugenda kuko nari narabuze amata iwacu nari nzi ko umuntu anywa amata gusa noneho ngiye kubona mbona noneho n'amazi yo mu kiziba nayabuze na sinari nzi kugenda rero iwacu nakundaga amata cyane noneho ngenda gahoro gake gakeya abananiwe nkotanyi bakaduhereza imodoka zikadutwara nuko turagenda nyine turongera duhobera ubuzima wa mugani wa Bono turarya bamwe ibiryo bikabica kubera umuntu yari yarahoberanye inda yarafatanye n'umugongo wagira amahirwe wabona umuceri noneho ukawurya utigarura ifi ugapfa nuko byagenze pore sana no kwihangana genocide yakora abatutsi nyine yasize ibibi byinshi ariko icyari gikenewe twasabaga Imana kwari kurokoka kwari kugira ngo byibura hagire n'umwe urokoka nukuri twongeye kwishimira ko byibura hari abarokotse n'abakeye hanyuma rero ubuzima bwo muri zone y'inkotanyi mu gace k'inkotanyi gaje kurangira gute ubuzima bwazo se ubuzima bwaho mwabaga ubuzima bwaho twabaga nta kibazo twari dufite none se nimba umuntu yariye washaka ukegama hariya mu gihuru ariko wariye nta muntu ukubwira ngo ndakwica nta muntu gutesha umutwe hari umuntu akubwira ati nimuhumure turahari hari umuntu ukubwira ati nimuze tujye kuvoma turabayoboye hari umuntu ukubwira ati abarwayi bari hehe ngo njye kukuvura ubwo se urumva niyo duhera ku gasozi nta kibazo twari dufite twari turi kumwe n'abantu baduhesha amahoro yego reka twongere tuzishimire tuzakomeza no kuzishimira izo nkotanyi none se abantu bakurikiye ikiganiro kivanze n'ubuhamya bariho barabona wambaye witeye ibendera rya Repubulika y'u Rwanda yego urakoze iri bendera risobanuye iki kuba twakoze ikiganiro uryambaye ko ari byo wansabye rero buriya ni uko muri abana ibi bintu bifite ikintu bisobanuye gikomeye ni ukuvuga ngo mpagaze mu gihugu nemye ibi ni cyo bisobanura ntawe untera hejuru ntawe umbuza kuryama ntawe yewe n'untangiriye mu nzira hari leta ihari ugenda ukavuga uti umuntu yampohoteye ni ukuvuga ngo ibi birasobanura ko igihugu ngihagazemo nemye nta nduru nta ndishyi nta tesha mutwe rihari ibi ngibi birasobanura ko mfite amahoro mu gihugu cyanjye nta sereri bya bintu byaneshaga umutwe ntabyo ibi birasobanura ko mu gihugu cyanjye nta sereri nayo nta niyo nzongera kugira dufite leta nziza y'ababyeyi y'abamva ntawabona uko abivuga niyo mpamvu wahisemo gukora ikiganiro kivanze n'ubuhamya kuri Jenoside yakorewe Abatutsi witeye ibendera rindi ibi birasobanura nabikubwiye ko mpagaze mu gihugu nemye ibi birasobanura ko ntawasubira nanjye kumpagarara hejuru ngo anteshe umutwe ambwira ngo irukanka ngo jya guhunga ngo turakwica turagukubita oya ibyo nabirimo mpagaze mu gihugu nemye ibi nicyo bisobanura urakoze cyane yego nawe urakoze ingabire karamu ubuzima bwa nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi wadusangiza uburyo wiyubatse ukagera kuri ibikorwa ugiye kutwereka ubuzima bwa nyuma rero ni ibintu birebire kubisubiramo no kubisobanura biragoye none se ubwo ari nkawe uretse ko muri abana urumva ubuzima bwari ubuwe kwa nyokurume ntahahari kandi hari hahari iwanyu nta hahari kandi hari hahari urumva ntabwo uri bunywa amata kandi warayanyweye ntabwo uri bwahuri nka kandi mwarimo zifite icyo si ikibazo nta mukuru wawe muri buganire nta murumuna wawe muri buganire
umva nta muntu muri buganire namba noneho rero no hantu byari ikibazo gikomeye ubwo tuvuye mu buhungiro umwe yacaga hunda gaca hano ubwo uti mana nyagasani uwama nk'isasu nanjye nkarasa kanaka ngo uwo umutima umuntu yari afite uguti ngize amahirwe nkabona ikintu kimwica na wagapfa ariko ni kibazo ubwo buzima wansobanurira gute ku buzima bwo kutagira aho bari ubuzima mwasize muhenze imyaka ntayihari mwari mufite amatungo ntayahari mwari mufite muri make ibyo byose bikabura ariko uvuga uti umuryango wari umfasha uziko bari abantu bajya kwica barebaga umuntu ukomeye bakaba ari we baheraho barakubwira bati byibura ntuvuze uti iwacu hafi aha byibura wabuze abo mu rugo ariko abakure yenda barahari nibo bahereyeho hagati aho ubwo urumva ubuzima bwari buri hehe nawe mbwira ubwo buzima ari nkawe ntabwo ese ngabi iwanyu wambwiye ko mwari barindwi na mama wanyu wa munani harokotse bangahe uriya rero nyuma y'intambara umuntu wese yahungabana gukunda agahungabana ukwe nta n'ubwo uwo mumama se wabuze abana wabuze nk'ubu nka mama iwabo bose bari bahanaguye mwarakotse muri bangahe mu rugo babiri aba abishwe watubwira amazina yabo kugira ngo tubibuke mu mazina yabo bo abantu bishwe harimo umuntu wari ukomeye cyane witwaga Niyonsaba Jean Marie yaratuye ahantu mu Gatyata wundi watubwiye ko ari musaza wawe yari umuntu ukomeye kandi wari udutunze kandi wari udufashije mu buzima ni nawe wadufashaga none undi nanone yari mukuru wanjye yitwaga umurerwa nawe yari umuntu wagira ikintu adufasha abandi bagiye bagwa mu nzira tubwira amazina yabo abo bishwe mwavugana bo hari uwitwa Saveri Ngaruyinka uwo yaguye mu nzira hari uwitwa undi yapfuye nyuma gatoya ariko nawe ari ikibazo cyo kuzezengera yishwe n'ingaruka za jenoside oya nyuma yahungiye yagiye ahantu mu kabari mu minsi nyuma bamurugera yarapfa urumva ubwo abo basangiraga sinzi uko byagenze ni abo ngabo noneho hari abavandimwe ba mama ni nabo yari bari umuryango utuba hafi udufasha cyane abo bo umuryango wose bicamo abantu 62 kuko bo barababwiye bati nimugende turabarindira aho ngaho abagabo barabica abagore barababwira bati turabarindira hafi aho ngaho nabo ndi hano hafi ku ntenyo turabarindira aho hafi ho ntimujye kure mwebwe n'abana mwibere hano hafi barahabasanze bose babamarira mu mwobo wari uri aho hafi bose ntibasigazamo umugore n'umwe ntibasigazamo umwana n'umwe no gukomeza kwihangana niko bimeze ngabi rero ubuzima bwo kwiyubaka aha hantu hari ikigo gikomeye cyororerwamo inkoko yego igishoro cyo kororeza inkoko byagenze bite kugira ngo ukibone nyuma y'ubwo buzima butoroshye wari winjijwemo na jenoside yakorewe abatutsi korora rero uriwe ufite leta nziza ikugira inama ikuba hafi ikuyobora kandi ikakuyobora neza birya nabyo byubaka umuntu ari nayo ntandaro y'ibyo byose ubwo intambara irangiye nashatse uwamfasha ndamubura saa 12 za mu gitondo nabaga nakarabye nagiye kuri farije gusaba
nta muntu utarunzi kuri Farije nkazinduka kare nkagenda nkahicara nafataga umurongo wa mbere Farije yabaga ari ahantu igitaramo nkagenda nkababwira wabaga ubabwira se byiburu n'ababwira neza wabaga warize abaga waburaye wabuze isabune ntaho kuba ufite wenda ndi mu nzu imwe nk'iyi ngiyi twabagamo turi nk'imiryango nka 20 noneho muri iyo miryango nta kintu cyo kurya cyabaga gihari none se ubwo akanya twari tuje twari duhinze kandi no guhinga nta mbaraga twari dufite nkazinduka nkajya gusaba rimwe bakampa ubundi bakatukahurira turi nk'abantu barenze nka 20 bakaguha nka 3 bati ni mutahe nuko ubwo buzima mbubamo bigeze aho nkajya numva kuri radio na radio ntago yari yacu kuko nta kintu twari dufite habanamba kuko n'ubutaka bari barabwigabagabanyije ariko ubwo nyine twaraje barabudusubiza abavamo nta muntu iwacu wari usigaye uzi guhinga no kuri radio bakajya bavuga bati umuntu bita Koleta Mukandemeso niwe najyaga numva cyane muri kaze ni kaze barimo baravuga ati ariko umuntu yahereye kuri dukeya hari ikintu ashyira akageraho mwumva utwo duke ntabwo ngiye tundeba nkumva n'ahantu nadukura sinahabona ntabwo nari kujya kuguza kuri banki ngo bayame nari gutanga iki se ntacyo nza kugenda nshakisha ahantu amafaranga makeya nabwo nari nyakuye kuri VIP njya kuri VIP ubwo barashyize baravuga bati abantu mushoboye gukora utuntu dutoya nimugende mujye kuri VIP numujye VIP bagurize ndagenda njya kuri VIP ku murenge wa Byimana ndagenda negera umuntu ushinzwe amakoperative nambwi ko numva nshaka gukora kandi nkaba narigeze korora inkoko ngahomba kubera agashoro gatoya nari mfite nkangurije 100,000 nkagenda nkigeragereza nkareba ko nanjye nava mu bukene arambwira ati genda wandike ukora umushinga w'inkoko nari mbizi ndagenda umushinga ndawukora ndamushyira anguriza amafaranga 100,000 kuri make kuri gihe yari nk'amadolari ndavuga inti aya mafaranga bampaye ntabwo nitaye ku bibazo bindi mfite ahubwo ubu ngiye gusezerera gusaba kuri Farije ntibazongera kumbona nta n'ahandi hantu basaba bazongera kumbona ya mafaranga 100,000 ndayafata ndagenda njya ahantu ngura inkoko za dendo enye ibyo mbabwira ni ukuri kuko n'igitabo kirahari nuko ubu nta kiri hano hafi ngura dende enye ngura inkoko kazenye ngura n'isake imwe icyo gihe nishyu 50,000 noneho niho umurongo ndavuga nti aya yandi nzayaguramo ibiryo nafataga inkoni 10:00 nkagenda nkaragira za dendo nkaziragira abaturage b'inaha barabizi nabaga ndagiye inkoko nkoko haciye igihe gitoya ziba zirateye uko arenye ziterera rimwe zari zaravukiye rimwe nkuramo abana barenze nka 40 barenga 40 ubwo urumva intangiriro itabonetse abana ba dendo barahenda imwe ngenda nyigurisha 5,000 mbarira wumva amafaranga nakuyemo mu bana bangahe 40 ku 5,000 ari 40 ubwo ni amafaranga angahe 200,000 by'amanyarwanda aha 200,000 by'amanyarwanda yego uyateranya kuri bya 200,000 byasigaye waguraga ibiryo kuri ya mafaranga yasigaye naguraga ibiryo utuye nagiye ntubika muri make ubukene nari mfite nsa naho nkibufite ntarimo sinabwitaho mbona 200,000 yego
mbonye ibihumbi 200 nkuramo 100 njya kwishyura ya VIP. Wayishyuriye rimwe se? Nayishyuriye rimwe. Wafashe ibihumbi 100 nkuko babigwanye kugenda. Kuko ninyo umwenda cyane. Ntabwo bayatoye. Umuntu wo kuri VIP yaravuze ati rero ku kwezi umuntu agenda yishyura 200 genda ukomeze yakomeze uyakoreshe. Ni we wari uyajyanye imbumbe? Njye nari nyajyanye. Umuntu ushinzwe amakoperative arambwira ati genda uyakomeze uzajya wishyura 200 buri kwezi. 200 ni 100 nta nubwo ari menshi ndayagarura. Ikintu nakoze ni iki rero, za dendo iyo zigabura ibiryo byiza zirongera zigatera vuba, ziba zirongeye zirateye nko mu mezi 2 ubundi ziba zimaze kutanga umusaruro, noneho ziba zibyaye abandi bana 44 hapfamo kamwe, ngurisha 33 44 bizamuka gutyo bizamuka gutyo. Noneho mbamaze kumenya ubwenge ubuzi ubwo buba buriyongere nyine buriya. Iyo inzara itaragukubita cyangwa ubukene butaragukubita ntabwo wiga ubwenge. Uburyo isi irigisha biba bije gutyo. Ndagenda njya ahantu basunika inkoko ku magare, mbona izo nkoko basunika ku magare mbona zirahenze. Ubwo ariko nari maze kugira 500 nagiye nzamuka gutyo gutyo. Noneho rero bigiye no kuba mahire Kagame abampaye inka. Umva ibyo bintu ampaye inka kubera ukuntu intambara irangira nibwo twari tukibona inka mu maso. Umuryango wose ya nka turayiragira, abasigaye turayiragira. Baduhaga inka nkuruka, zimwe zihaka izindi zicukije, ariko gye bampaye inka ihaka. Nko mu mezi 4 mu mezi 5 yanka birabyaye, ibyara ikimasa nacyo ndakigurisha yari iyanjye. Ubwo se urumva nakigurisha amafaranga 220, noneho amafaranga mba mbonye amafaranga 170, hari ugukira birenze ibyo. Ashwe kari kabaye, kari kabaye 170 ndagenda ngiye kugura inkoko basunika ku magare mbona zirahenda. Njya ntumeza inkoko z'imishwi njya kubyiga, ni nabwo bwa mbere nari mbikoze. Ya mishwi ndagenda ndayiorora irakura ndayigurisha. Ubwo nazanye imishwi magana abiri y'inkoko ziribwa zitera y'umunsi umwe. Oya ni inkoko zari zivanze n'amasake n'ibiki byose. Ariko zitera amagi? Zitera amagi. Noneho zitari iz'inyama. Noneho za nkoko ndazigurisha, nazanye inkoko 300 ndazigurisha mbonamo amafaranga ageze mu 180, n'ayandi nagiye mbika. Noneho ngiye kubona mbona ngeze muri 1,000,000 nyakuye muri dendo nagurishije na cya kimasa. Urumva intambara irangiye, umwana agiye kwiga, abana nta kibazo bari bafite. Ubwo bari barimo kurangiza Farije yarabafashije, bake mu barokotse ari bari abana abo famiye yose yari yara bari barabuze imiryango y'abaso bose ndabegeranya ngize amahirwe mbona barakuze, kandi ibyo byose baramfashaga. Mbona amafaranga yageze kuri 1,000,000 ndagenda ntumiza inkoko 500 ndagenda ndazirera zirakura. Noneho nanjye nkajya nsunikisha ku magare ndagenda ngera muri 1,000,000 hafi 1,000,000 n'igice kubera ko wakuragamo igishoro. Ndorora noneho COVID biraje. COVID imaze kuza ibintu byose hasi ariko udufaranga nari mfite nari nsigaye mbika amafaranga 170. Ndavuga ni COVID nishaka itwice tumare aya mafaranga sinyakoraho, tukagenda ejo inzara yatwica tukagenda tugakuraho 130. Nuko ariko igihe cyaje kujya yabitse mu rugo se ari nahe ko yabika hefe narabitse ahantu munsi ahantu ndayaposikamo ku buryo
nakoragaho nibwo kuko muri banke se burya ubwo rero covid irangiye nta nkoko nari mfite nta n'ikindi kintu twari dufite ndorora inkoko ndongera ndazunguza kwa kundi ndazitumiza ariko ibyo byose ndumva ntashaka numvaga njye ntashaka ubukene muri jyewe numvaga ntabushaka noneho nkumva simbushaka na gatoya ntangiye mbaye umusirimu reka ndagiye ndoroye umuntu kanaka akambwira ati ndashaka kundemarira inkoko nk'ijana unkurira inkoko mu mishwi ukazikuza nkaba ndabikoze akaba araje nkubise nk'ibihumbi magana atatu undi wa wundi undi ku ruhande nawe akaba araje nawe ati ndashaka ko unkorera nk'imishwi nka magana abiri kandi ubwo bigeze mu bihumbi hafi magana atandatu nkaba ndabikoze noneho korora inkoko y'umunsi umwe nza kubimenya neza menya noneho nanjye ubwanjye nzana inkoko zanjye ahangaha twari tuhafite aha twicaye twari tuhafite hari ubundi buryo twari twarahabonye twari twaragurishije ahantu tuza kugura aha kugira ngo tuzave mu kabande muve mu manegeka mwavuye mu manegeka muza tuva mu manegeka ubwo rero ahangaha ndaza mwubaka iyo nzu iyo tukajya tujyamo n'abana tukabumba dushyiraho umufundi urumva natwe ino nzu twayigizemo uruhare turayuzuza noneho nkubitamo inkoko ndorora ndagenda ngiye kubona mbona mfite miliyoni eshatu ku mufuka urumva nzongera gusaba ni byiza cyane rwose ngambwira nimba nzongera habe na gatoya ntabwo byari gushoboka ubwo noneho bizamuka gutyo ndorora kugeza ubwo ikibazo cyo kugira ikintu mbura kiba kivuyeho ikibazo cyo kugira icyo nkenera kiba kivuyeho bigenda gutyo ubwo haza kuza abantu barambaza bati ko tureba twakurikiranye amakuru dusanga ufite hari ahantu ushaka kuva n'aho ushaka kugera twebwe tugufashe iki habwiye numva rero njyewe umurimo wanjye ni ukorora gusa nta kindi niyo ndoto yanjye ni nacyo kintu mpora nifuza bati tugiye kugufasha rero bata ahantu utuye n'ahawe nti cyane icyangombwa kikwanditseho nti cyane tugiye kugufasha tukubakire noneho cya gitekerezo cyawe kibe impamo kubera ko tubona ko ushoboye korora wabifashe mu ntoki korora ubizi neza korora bisobanukiwe none natwe tugiye kugufasha baraza baramfasha barambwira bati shaka icyangombwa ndagishaka baraza FAO ifasha kubaka icyangombwa washakaga cyari iki icyangombwa cyo kubaka yego baramfasha barambwira bati kuraje nawe gerageza kuko turabona ushaka kugira aho uva n'aho ushaka kugera FAO yagufashije iki bamfashije kubaka aha hantu gusa bamaye n'inkoko z'amagi noneho ubwo buryo iyo umuntu aguhaye akabona icyo aguhaye kigumyaho abona ko ntacyo yakoze inyungu dukuramo mu magi muri izo nkoko baduhaye turimo natwe kugerageza kugira ngo tubereke yuko kwa kumenyera gukora no kudashaka gusubira inyuma natwe urabona iyo nzu turimo kuyubakiramo iriya turi kuyubakira kugira ngo batazabona ko aho badushyize tutahava buriya rero hariya naho tugiye gushyiramo inkoko zitera amagi imbere cyane rwose none si izi nkoko ubu ufite inkoko zingana magana atanu inkoko magana atanu yego z'inyama z'amagi z'amagi yego reka tuzereke abakurikiye Enjoy Africa TV
Yego yego. None se hari ikintu ntakubajije wumvaga wifuza kuba wavuga yenda akaba nta kimenye cyangwa nakibagira. Ugisigaye ni ukujya kukwereka ibikorwa uko bihagaze. Tugende. Yego. Ariko nkaba mfite n'intego yuko ntagomba gusubira inyuma bibaho bibaho ejo na leta itazavuga iti uriya mva ntabwo navuga ibya leta yaradukoreye gusa reka tugende yego yego harimo n'amagi amagi niyo turakorana cyane rwose aha ni mu cyumba kimete yego inkoko Mukoze gira gahunda. Kuzorora bisaba ko mufite gahunda. Uyu ni umunzana. Uyu ngushye. Inkoko zirya ibiryo bipimye. Nta gupfa kuyora ngo uhereze inkoko ibyo witekerereje. Zigira uburyo zirya mu gitondo zirya ibiri binibi na nimugoroba zikarya ibiri binibi. Bigendanye na gahunda y'inkoko. Iyo ufite inkoko uba ufite n'umuti. Inkoko ishobora kukurwarana kandi burya ntabwo iyo wamenyereye inkoko nawe uri veterineri. Uri muganga. Uri muganga w'inkoko kuko ni nacyo kintu ugomba kwiga mbere na mbere. Iyi ni imiti rero yo guha inkoko ngo zitakurwarana. Uyu ni wa muti mwabonye. Dukandagiramo. Eh wawo nitwakandagiyemo mu mazi. Uyu nguyu ntushaka kubura mu kiraro cy'inkoko. Kuko nta bwirinzi bwaba buhari. Udashyize muno muti. Yego. Umuntu yajya ava mu zindi nkoko agakandagira muzo akaza barazanduje akavaho ibiguruka byo hejuru byataye amatotori inkoko zikaba ziranduye. Ni ukuvuga ngo uyu muti ntushaka kubura. Dore hariho mo n'umuntu uwutera mu kiraro kugira ngo utanduze inkoko. Yego. Ibyo ni ibiki biri hano? Ibi rero ni ibiryo. Iyo ufite inkoko ntabwo uvuga ngo ngiye kugura agafuka kamwe nshyiraho ngaho. Amafaranga urayarunda ukagurira rimwe. Ukaba wizeye ko inkoko zitagira ikibazo zabo z'ibiryo. Cyangwa se wenda ushobora no gusubira ku ruganda ugasanga byashize wizeye ngo bihari niyo mpamvu rero ureba kandi ahantu hari depo y'inkoko haba hagomba guhora isuku ubu mubigura hehe ibingibi mbikura ima yanjye mu Bugesera kuri Abusoro ubizana mu by'Imana ibi biva kwa Dr Jean Baptiste wima yanjye mu Bugesera. Aha rero turimo kugana ni mu nkoko nyirizina. Ezere mu kuri ibirenge ko wambaye inkweto zidafunze. Ye ntago najyamo ntambaye bote. Aha rero ni mu kiraro cy'inkoko. Inkoko murabizi ko zitagomba kujya kuri sima. Inkoko ziba zigomba kuryama naho mu isaso. Reka umusore uriho udufatira amashusho azitwereke neza. Ndashaka ariko kubwagura ku buryo nkabugira bunini kugira ngo ntazasubira inyuma. Ino nzu yo hepfo niyo mwatubwiye muriho mwaguriramo ibikorwa. Hariya. Mushaka kwaguramo ibikorwa.
Ego. Mwajyayo mukareba kuko. Ariko twayireberana hano. Ariko mwayireberana hariya nta kibazo. Ego ego. Igara hariya. Turashaka gushyiramo izindi nkoko ariko intego ihari ni ukubaka na hiriya hose naho hagomba kujyamo inkoko nta hantu hazasigara hano hatari inkoko uratekereza ko uzagarukira ku nkoko nka ibihumbi bitatu mvuye kuri dendo enye yego n'amagi 48 n'amagi 48 amagi wenda yageraga nko muri 50 ariko zikararira 48 yego ubwo rero intego nta gusubira inyuma biba yego ahantu ni hanini uratekereza nawe urabutaka n'ubwawe cyane kuvuga ngo ndi gahunda ihari ukubaka umuntu akamene naho ngaha gahunda ihari ni ukuhubaka uri umwaka utaha naho umuntu azahashyira ikindi kiraro nk'iki ngiki yego ukomeze utere imbere nicyo inshuti n'imiryango tukwifuriza yego umuntu yababaye amenya ko amenya icyo gukora niyo hene ni iyawe niy'umushumba niy'umukozi wanjye niy'umwe mu bakozi bawe ese ubu ngubu ufite nk'abakozi bangahe ukoresha ahangaha ni benshi hariya hepfo hari wenda atari aba barimo kubaka ariko nawe barimo kubaka bararenga bariya barimo kubaka bamo bararenga 8 abo ntitwabavuga ariko hano hari umuzamu wa nijoro hari umusekirite wa kumanywa hari abashinzwe kuziha ibiryo n'amazi hano hari abakozi bari munsi y'abakozi 4 kandi bose bahembwa nta kibazo bahembwa pe ariko muzagaruka hariya hari inkoko twaraguye twarubatse twarakoze umwaka utaha rwose tuzagaruka umwaka utaha muzagaruka yego yego wakoze kudushakira umwanya ukadutembereza mu bworozi bwawe yego yego ukaduha n'ubuhamya kuri jenoside yakorewe abatutsi kiriya ni ikintu gikomeye kuko imwe mu ntego za Enjoy Africa TV ni uko twegeranya ibimenyetso dutanga umusanzu mu kwegeranya ibimenyetso yego no kubibungabunga byaranze iriya jenoside yakorewe abatutsi yego yego ubuhamya rero bw'abayirokotse n'abayikoze byose ni ingirakamaro rwose kugira ngo iriya jenoside abayirwanya n'abayipfobya hazaboneka ibimenyetso byinshi bavuguruza ko ibyo bavuga atari byo yego ni ukuri rero wakoze cyane kuduha umwanya yego namwe na buriya buhamya yego yego namwe kandi mwakoze Imana ibahe umugisha turabakiriye yego hanyuma reka dusoze tuvuga ngo kuri asiroga yacu jenoside yakorewe abatutsi n'urugamba FPR inkotanyi yarwanye rwo kuyihagarika yego byose ni ukuri kw'amateka y'u Rwanda yego ingabe mwakoze cyane yego namwe Imana ibarinde kandi ukomeze udadire yego rwose we yangiye gufunga hose cyane murakoze Imana ibarinde murakoze namwe yego.